Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi basuhuje, muri kumwe na Musabyimana Gaspard. Hano rero kuri radiyo inkingi natumiye Joseph Matata agira ngo muramumenyereye, ni umuntu wiyemeje guharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Joseph Matata, wiriwe Musabyimana Gaspard, urakomeye? Joseph Matata rero ejo bundi wanditse itangazo uvuga ko ari itangazo ry'abacikacumu bashyigikiye uriya mudamu witwa Idamange Yvonne Ryamugwiza, niwe baravuga muri iyi minsi. Ese iryo tangazo imizi n'imihamuro yaryo ni iyihe, Joseph Matata? Itangazo naryanditse ari ubutumwa, mbese navuga ko nabaye iposita. Abacikacumu babonye ukuntu uriya mutegarugori Idamange Yvonne Ryamugwiza barimo kumugaraguza agati, bamuhora ibyo yavuze, baravuga bati ariko ibyo avuga ko mu gihugu hari ibibazo bikomeye cyane cyane byagumana umugo, byica abantu, hari abantu bapfuye bakaburirwa irengero, abandi ntihabe amaperereza bigaragaza ibyo bibazo byose yibajije. Nabo bacikacumu barabyibajije, cyane cyane nibutse ko tariki ya 17 z'ukwezi kwa munani mu mwaka wa 2020, ni ukuvuga umwaka ushize, abo bantu bose hari abacikacumu bagera kuri 35, amazina yabo arazwi, banditse basa nkaho batabariza abacikacumu bahereye ko umugabo Karasira Aimable Uzaramba yari yirukanwe muri universite aho yakoraga azize nawe kuvuga ukuri. Bakora rero ibarwa yo gutabariza abacikacumu bahereye no ku rupfu rwa Kizito Mihigo. Nibutse ko n'umwaka ushize, umwaka ubanziriza umwaka wa 2019, Mademoiselle Diane Rwigara yanditse ibarwa tariki ya 15 z'ukwezi kwa karindwi muri 2019, nawe atabariza abacikacumu avuga ati abacikacumu barashize. Yashyiragamo n'umubyeyi we Rwigara Sinapol wishwe, babaza ibyayo bakabakuramo kubasenyera hoteli yabo, bikaza no kugeza igihe umwana ashatse kwiyamamaza, ndavuga Diane Rwigara ashatse kwiyamamaza, bakaza kubashyira muri gereza we na nyina na murumuna we. Mbese ni ukuvuga ko mu Rwanda umuntu wese ugerageje kuvuga ibintu uko abyumva, cyangwa se akavuga ubwicanyi bwakozwe n'abari ku butegetsi cyangwa n'ibyo bakoze kera, haba mu Rwanda haba muri Kongo hose, abo bantu bose bagira ikibazo. Ubu rero ikibazo gihari ni uko ubutegetsi bw'inkotanyi bwagenderaga, navuga ko ubutegetsi bufite imbago yabwo bwagenderagaho ni jenoside. None abacikacumu ba jenoside batangiye kwibaza ibibazo bikomeye, bahereye ko babona ko u Rwanda rwo kugira ngo rujye ahantu heza ahubwo rusubira mu icuraburindi. Bakabona abantu, impfu, ishimutwa ry'abantu utamenya umubare, utamenya aho bagiye, ibyo bintu byose birabahangayikije. Abacikacumu rero baravuze bati, tumaze kwandika yaba rwa 17 tariki ya 17 z'ukwezi kwa munani umwaka ushize, inkotanyi zahise zibiraramo, zibatera ubwoba, zibatera mbese ku buryo ubu ngubu ejo bundi mu kugira ngo bavugire Yvonne Idamange Ryamugwiza, bagize ikibazo cyo kongera guhura, cyo guterana kugira ngo bahuze umugambi. Noneho birumvikana abashoboye gukora inama baravuga batumva kugira ngo natwe batatugabaho ibitero nk'ibyo barimo kugaba kuri Idamange, twebwe dutangira ubu butumwa. Ni ukuvuga ko abatanze ubwo butumwa ndabazi, nabo baranzi, kandi bazi yuko tumaze imyaka guhera muri 1996 asosiyasiyo yacu, donc ikigo kirwanya umuco wo kudahana no kurenganya mu Rwanda, twakoze amatangazo menshi anyuranye dutabariza abacikacumu. Irya mbere twakoze muruza twari tumaze nk'imyaka 7, kuko ukwica abacikacumu warangiza ukabeshyira interahamwe, ukabeshyira abahutu, byatangiye mu kwezi kwa 6 muri 1996. Urumva ko babahereye kera bajya kwica abantu. Naguha nk'urugero, bajya gufata umutwe wa abantu burugumesitiri
procureur wa parike ya Rushashi, burugumesitiri wa komine Rushashi, n'abadiregiteri b'ibigo by'amashuri by'Irwankuba. Abo bantu bose babicirimwe, abantu bajya kuri 18 kandi bose bakomeye, ari abantu basaga nk'abo bayobora komine, bayobora pariki n'iki. Mbese urumva umutwe w'abategetsi abo bita abayobozi b'ubutabera, abayobozi ba komine, inzego z'ibanze, babicira hamwe. Muntu uza mu bitero nka 3 babateze, barabatega barabica. Babishe tariki ya 7 z'ukwezi kwa 7 muri 1996. Icyo gihe rero bica igikuba. Kuva icyo gihe ariko mbere yaho bari babanje kwica abacikacumu kugira ngo berekane ko ngo hari abacengezi ngo baza mu Rwanda bakaza bakica abantu bakigenda. Nkaba ngira ngo rero nibutse ko aba bacikacumu bamaze igihe kinini cyane, kuva Kizito Mihigo yafatwa agafungwa, abacikacumu barahumutse cyane, batangira kwibaza ibibazo ko FPR ahubwo idashobora kuba ifite uruhare mu byago byabagwiriye. Batangira kureba nabo barashakisha, ku buryo ngo bamaze kubona ibimenyetso byinshi bigaragaza ko mu gihe cya jenoside inkotanyi nazo zari zirimo kwica abatutsi ku bwinshi, zarinjiye mu nterahamwe n'abasirikare babo hamwe na hamwe, basanga wenda hari nk'abatutsi barokotse bakabagofora kubera ibibazo by'amasambu. Hariya mu Mutara, za Kibungo, ahantu henshi cyane abatutsi bari barokotse bagiye nyuma yaho baza kwicwa n'inkotanyi zibahora biriya by'amasambu. Ariko se Yozefu Idamange abo bacikacumu baramushyigikira kubera iki? Bamushyigikira ntabwo numvise bamushyigikira kubera iki? Bamushyigikira mu biki? Bamushyigikira ko ibyo yavuze, aho yavuze ko jenoside bayigize iturufu yo kugira ngo bayikubitisha abantu, umuntu wese uvuze ikintu bati ceceka urapfobeje, warayikoze, ceceka urashinyaguye, ceceka uratonetse, utonetse abacika. Aba nabo bamaze kwibona ko jenoside abategetsi b'inkotanyi bayikoresha nk'ikintu nko kwikingira, n'imiryango y'abacikacumu bakayitabaza buri gihe habonetse abanditse ibitabo cyangwa abacamanza bohereje mandadare bavuze ko inkotanyi zishe abantu. Buri teka bitabaza abacikacumu. Jenoside niyo turufu bavuga, nabo barabyemeza ko uko Idamange yabivuze ko iyi turufu, donc jenoside yahindutse iturufu icecekesha abantu, yo kuvuga iti muceceke ntihagire ukopfora ntihagire uvuga. Ibyo bintu nabo barabyemeza, bavuga ko Idamange ko yabivuze ariko bimeze, ariko kwa kundi inkotanyi zitinya, ariko ukuri nyine niko kuzatabara abanyarwanda. Ariko mu Rwanda nabonye hari abantu benshi nyamara basa n'abavuze ko ibyo yavuze atari byo. Sinzi icyo babivuzeho, niba warabonye abo bantu bose basa n'abamwikomye Yoze. Ariko abamwikomye ni ba bandi nyine, ni ba bandi bafite imbehe yabo igendera bigendera ku butegetsi buriho. Ngira ngo ni Makurata, Ingabire, ngira ngo n'undi muntu bazanye ngo witwa Murenzi Robert, utari usanzwe anavuga kuri izi za social media nk'uko babivuga. Bajya gushaka umugabo we ngo arebe ko yahangana n'umugore we batandukanye. Bajya gushaka na mukuru we, nawe naraye ndebye nimugoroba video, bajya gushaka umukecuru mukuru wabo mu kiryango, banza basangiye se, ni mukuru wabo kwa se. Ibyo byose ni ibikugaragariza ko ubutegetsi burimo gushaka kugira ngo bumwanduze, bumusige umwanda, nk'uko n'ababyivugira mu mavideo yose avuga ati muri iki gihugu wivugishije ukuri, bajya kugushakira ibyaha bakaguhimbira, bagafata akajambo kamwe bafasha bakagakura mu nteruro yose, bakagakurura bakagakwega, bakagerageza kureba ko bagushakira ibyaha. Nicyo gituma abacikacumu banditse bavuga bati turamushyigikiye, nubwo tutigaragaza kubera ko FPR murabizi ko igizwe n'abicanyi, igizwe na barushimusi, baradutera bakadutesha umutwe. Wowe bitwandikira kuko n'ubundi wahereye kera udutabariza. Ntabwo ari bampisemo kubera ko maze imyaka guhera muri 1996 ntabariza abacikacumu bicwa, barangiza abategetsi bo mu Rwanda bakavuga ngo ni interahamwe ngo zambura Gasani. Kera batarasenya inkambi, nk'ubwo tuvuge bajya kwica abantu, abayobozi bose bo muri komine Rushashi bishwe tariki ya 7 z'ukwezi kwa 7 muri 1996, nibwo bwa mbere bishe abantu
komine barayangabaza abantu 18 babateze mu bitero bitatu. Icyo gihe bari babanje kwica abatutsi tariki ya 19 z'ukwezi kwa gatandatu, bica abatutsi bo muri komine Rushashi, umuryango baragenda barawutera barawica, noneho barangije batangira kuvuga ngo ni za nterahamwe zavuye muri Kongo muri kazi Katare za Mugunga, bakaza hari Rushashi, murabona Rushashi hariya ni hafi mu mujyi wa Kigali, noneho ngo bakaza bakica bakongera bagasubirayo. Noneho ukibaza icyo gihugu cyuzuye abasirikare, noneho ukibaza igihugu kirarinzwe, abasirikare bakora iki? Izo nkotanyi zivuga ko zatsinzwe zikirukana abafari, bagarutse bate kwica abantu muri Rushashi? Ubwo rero bisha abantu no ku Kibuye, bisha abantu henshi cyane. Ibyo rero nibyo nakomeje kwamagana bwa mbere mu itangazo numero 70 twatangaje mu mwaka wa 2003. Nyuma yaho Victoire Ingabire amaze kugera mu Rwanda mu kwezi kwa mbere, twakoze nayo itangazo rya tariki numero 120 twakoze mu kwezi kwa mbere Victoire Ingabire akimara kuhagera. Naho bisha abacika cumu bagera kuri 4 bashaka kugira ngo bazabarege ko ari Victoire Ingabire wagarukanye interahamwe zo kwica abacika cumu. Urabona ko bamushakiraga ibyaha nawe, kubera ko yinjiye mu Rwanda avuga idisikuru murayizi mwese, yageze mu Rwanda avuga ati nje guhindura ibintu, kumara abantu ubwoba no kugira ngo tuve kuri ingoyi y'iterabwoba, ingoyi y'igitugu n'ingoyi ituma abantu batisanzura mu gihugu cyabo, uburenganzira bwose bugize bwarahagaze. Icyo kibazo rero nicyo n'ubu ngubu Damanje ahagurukije ati kugira afite uburenganzira mu gihugu cyacu. Urumva ko nawe nubwo atari umunyapolitike, ntabwo umunyamakuru, ntawe wenda n'umuharanizi w'uburenganzira bw'ikiremwamuntu nkatwe, nawe aravuga ati muri iki gihugu nta kigenda, abantu barimo kwicwa n'inzara, baraduturaho ibyemezo byaguma mu rugo, bafashe igifaransa bagikuraho, bibagirwa ko abarimu n'abana bose nibwo rurimi bigagamo. Ntabwo ari ukuvuga ko waba uvuye mu mahanga ukaza uvuga ururimi igishinwa cyangwa uvuga icyesipanyol, waza wagera mu gihugu ukavuga uti mwese mucece mugomba gutangira kwiga no kuvuga icyesipanyol. Ivyo ni igitugu. Ni nacyo abakoroni bakoze, bagiye bagera ahantu bagafata abaturage bagashaka kubambura umuco wabo, ururimi rwabo, noneho bakagira ngo mube nk'abazungu namwe muhinduke ikizungu. Inkotanyi rero nazo zitwara nk'abantu baje gukoroniza, baje bafata abanyarwanda bahoze mu gihugu imbere bakabafata nk'ari abantu b'ingaruzwa muheto, nk'abari abacakara. Ari nacyo gituma abacuruzi bose barambuwe imitungo yabo, abandi baricwa, abandi barahunga, abandi barafungwa. None se ubwo urabona ibyo Damanje avuga ni ibintu byumvikana? Urabona ko memu n'aba bacika cumu bavuye mu Rwanda bageze no gufasha inkotanyi zikimara kuhagera. Ndavuga Ntagara Jean Paul, uyu nguyu wabaye minisitiri w'intebe ya guverinoma mu buhungiro hamwe na Thomas Nahimana, nawe n'icyo avuga. Nukuvuga ko abanyarwanda bo mu gihugu imbere bafite ikibazo, barakigaragaje. Victoire Ingabire yaraje baramuvuga ngo avuye hanze n'interahamwe ngo RDR n'ibiki byose bajya gushaka ibintu nyine byo kwigiza Nyanza. Urabona Rusesabagina bashimuse ejo bundi. Abategetsi bo mu Rwanda ubwoba bafite ni ugutinya kwicara ngo barebane n'ibyaha bakoze by'ubwicanyi, ngo barebane n'ukuntu bamaze imyaka 26 hafi 27, dore tugeze mu kwa kane nanone kutaha k'uyu mwaka. Baratinya yuko babazwa amakosa, babazwa ukuntu igihugu bagicunze nabi, ukuntu bacyangabaje, ukuntu bisha abantu batagira ingano, ukuntu bangaje abandi. Ibyo nibyo batinya. None bakirwa bashaka amayeri, bashaka ibyo bari bw'umuntu. Niyo ndwara bafite abategetsi bo mu Rwanda, ku buryo aba bategetsi bo mu Rwanda igihugu cyacu bazagisubiza mu kaga karuta ko muri 1994 nibakomeza. Ariko Joseph, tukiri kuri Damanje yavuze ko umwana we yari yabuze, barongera bavuga ko umwana yabonetse, ndetse mu kiganiro n'uvise akora kuri BBC cyangwa Voix ijwi ry'Amerika yavuga ko umwana ngo aramubaza aho yarari ngo akarira. Ese nyuma we wamenye uko byagenze? Ninde wari wamutwaye? Hari amakuru bifiteho? Nta makuru dufite kuko umwana yagarutse mu gitondo. Umwana bamutwara, njyewe numvise ikiganiro Damanje yaramaze gukora ako kanya, numvise ahantu iki gitangira imbwa yamutse. Nibaza niba ari imbwa yo kwa Damanje irimo kumoka cyangwa niba ari imbwa y'umuturanyi yo kwa Damanje. Nkeka ko umwana bamutwaye muri icyo gihe cy'imbwa. Imbwa yamokaga kubera ko yaribonye abantu itazi. Niba ari abantu banije mu gipangu bakaza bakamutera nk'uko binjiye mu gipangu cyo kwa Rwigara igihe bamutera bajya gufata umugore n'abana kwa Rwigara, nyine muzi ko naho bari buriye igipangu.
hariya rero ntabwo tuzi niba barurira igipangu cyangwa niba barashatse umuntu wo hanze nk'umwana wenda uziranye n'uriya wa idamange bakaba bamuhamagara bati ngwino wenda akaza ku muryango agakingura agira ngo avugane n'undi mwana mugenzi we bagahita baterura bakajyana nka kuriya bateruye ba Kizito Mihigo mu muhanda hose bagenda. N'ubu ngubu nkeka ko uriya mwana nuko byagenze. Igihe rero imbwa yarimo kumoka idamange arimo gukora ikiganiro kuko muri video ye wumva agitangira imbwa yaramotse cyane ku buryo yaramubyumva. Iyo video mwese twese turayifite, iyo ugiye kuyumva wumva imbwa imoka. Ni ukuvuga ko umwana bamukuye mu rugo cyangwa ku irembo, ni ukuvuga ko baje kumutwara. Noneho atangiye gutabaza cyagiye nijoro, umuziki wabivuze kuri studio umutware agerageza gukora ibishoboka byose, aratabaza ati mushakire umwana, ati baramutwaye, ati kandi yarari hano, ati nari ndimo gukora ikiganiro hano. Muri icyo kiganiro harimo imbwa imoka. Imbwa iramoka cyane birumvikana rwose, ku buryo nahise nabyibaza ndetse iriya mbwa mama iri mu nzu iramokera hanze niyo umuturage. Ni ukuvuga rero ko uriya mwana baramutwaye baramushimuye, si byo kuvuga ngo bamufashe ngo yarenze ku mabwiriza ya covid. Niba ari nako byanagenze bamufatiye ku muryango ahamagawe n'undi muntu, niko nkeka, kubera ko nyina ataratanga andi makuru. Ngira ngo keretse wenda niba mu gitondo yaratanze nkaba ntari nayamenya. Uriya mwana baramutwaye kandi baramuhahamuye ku mwana yagarutse atavuga, ahubwo ikintu cyose bamubaje ngo akarira. Niba rero arira nuko hari ibintu bamukoreye cyangwa se ntawuzi ukuntu babigenje. Yewe cyaba ari ikibazo gikomeye cyane. Ariko se reka ngaruke kuri bariya bakomeje kwibasira idamange, se buriya bahuriye kuki? Iyo ubonye ngira ngo wavuze cyane ni Ingabire Marie Immaculée yavuze nko mu binyamakuru 2 cyangwa 3, n'uriya munyamakuru witwa Mugabe Robert, ngira ngo n'uwo mugabo we, usanga mbese wagira ngo hari ikintu bahuriyeho kuko bose disikuru yabo, amagambo yabo iyo bahurira kuri Damange wumva basa n'abamushinja ibyaha, bose bafite ingingo bavuga z'ibyaha. Ibyo bintu wowe wabibonye utayoze, bahuriye ku ki bariya abantu bose? Biriya bintu nabibonye ko niko buriya butegetsi busanzwe bukora. Muri kamere yabo inkotanyi zikora icyo bita sinema, Hollywood. Bya bindi bya sinema by'abanyamerika uko bakora sinema. Iyo umuntu akora sinema ashaka bazayikina agafata n'ifoto izabafotora. Inkotanyi rero wagira ngo zarerewe mu muco wa sinema. Ni ukuvuga ko iyo zigize ikibazo zigishaka abakinnyi ba sinema, bakaza bakakubeshyira ibyo bashaka, bakababwira bati mwebwe mu mushinji ibi mu bikore mutya, kandi bakaba bazi ko abo bantu ari abakinnyi. Uzareba abantu bose bazana, baba Bamporiki, baba ba Immaculée, baba baki, ni abantu basanzwe bazi kuvuga, bakaba bashatse n'amagambo bari bukoreshe. Ati umuntu ni inkunguzi, umuntu ni umusazi se, umuntu ni iki n'iki. Naza bajya guhimba ijambo ryitwa ingengabitekerezo, urumva batarashakishije. Ingengabitekerezo se bafite icyuma kireba mu mutwe w'umuntu. Ibitekerezo by'umuntu atabivuze atabyanditse wabibwirwa n'iki. Ariko bo mu Inkotanyi zifite ukuntu zibona ko abantu bafite ingengabitekerezo. None se ibyo bitekerezo babibona bate? Umuntu atanditse avuga ati ngiye ibintu bimeze gutya, Idamange we yaravuze. Ibyo yavuze yarabisobanuye, kujya kubisohora ugafata akajambo kamwe kagakura muri disikuru yose yari yatanze asobanura igituma wabona coronavirus yahindutse iturufu, nk'uko jenoside nawe yakoreshejwe nk'iturufu, nk'uko n'inzibutso nabyo byose abazungu bageze mu Rwanda bahita babajyana ku nzibutso kugira ngo hatagira umuzungu ugira icyo abaza. Iyo umaze kubona amagufa y'abantu ukabona ibihanga ugira ubwoba. Niko bimeze umuntu. Ubundi n'iki gituma dushyingura abantu? Igituma dushyingura abantu ni ukugira ngo nyine abantu baruhukire mu butaka nk'uko bimeze. Nta handi hantu mu Rwanda bagaragaza amagufa y'abantu, ibisigazwa by'abantu bakabishyira mu birahure bakagira ni ibigaragaza. None se buriya wavuga Kagame yafata umubyeyi bakamushyira hari, cyangwa undi muntu wese yibingira, cyangwa bariya ba muganga ba Karenzi Karake bashobora gufata ababyeyi babo bakabashyira mu birahure hari? Barumva bishoboka? Ariko kubera ko nyine batabyitayeho, ari nabyo bigaragaza ko ubwicanyi bwabaye mu Rwanda. Inkotanyi zari zabushatse, nizo zahanuye indege, zateje intambara, hari ibibazo byinshi cyane. Ubwicanyi bwabaye mu Rwanda uretse ko inkotanyi zabugizemo n'uruhare rukomeye, haba ari ukwica Abatutsi, haba ari ukwica Abahutu, n'ubu bakaba bakica. Urabona imyaka bamaze guhera muri 90 kugeza uyu munsi. Urumva ahantu inkotanyi zari zica abantu ni tariki ya 2 igihe bica Rwigema, ko Rwigema yabazanye muri parike avuga ati turahangana n'abasirikare, bahita bamwica.
ahasigaye intambara ihindura isura. Kagame ayikura muri parike ayijyana mu baturage, aragenda amanuka ruguru za Kivuye, za Kaniga, za Cyungo, aramanuka ageza abantu i Nyacyonga. Anarangije amaze guhanura indege i Nyacyonga arahatera, abantu barasandara, basandara ariko bishwemo ko barabarashe, barangije batwika n'inkambi y'i Nyacyonga. Ni ukuvuga ko Kagame yari akeneye akaduruvayo, akeneye akavuyo, kugira ngo muri ako kavuyo hapfa abantu, noneho yifatira ubutegetsi. Biriya yirwa avuga ngo yahagaritse jenoside kandi ari we wayiteje kandi akayigiramo uruhare, n'ubu ngubu akaba atarayihagarika. Njyewe mbona na jenoside itarahagarara igikomeje. Ndagira ngo uriya mudamu Damange iyo urebye barimo baramwototera, sinzi uko arabigenza, sinzi niba ari kubibona, ariko njyewe mbona afite ingorane zikomeye cyane. Urabona batangiye bamusebya nyine, bati ni igisambo, bati ntuza we yaravuze ngo naza mutize pasiporo ahunge ngo afite ngo imyaka 10, uriya Ingabire Marie Immaculée, abandi bati uriya munyamakuru yavuze ngo yari sabotinze, ngo yavuze ibintu ngo ageze ahari sabotinga. Uriya mugabo wati nanjye naramubwiye aranga. Ubona ejo nabonye nyine uwo munyamakuru yagiye kureba mukuru, ati mbese uriya mudamu ubundi yameze ate. Urabona rero ko bamutangatanze, ejo bundi bafata n'uwo mwana we. Wowe Yozefu Matata ntabwo babiguteye? Uriya mudamu urabona arabivamo? Uriya mudamu ashobora gukurura inkotanyi ibyago n'amakuba bikomeye. Uriya mudamu abantu b'inkotanyi niba bakifite ubwenge bubajyana kure, Nyankunda kubivuga, niba inkotanyi ziri i Kigali guhera kuri perezida wa repubulika, niba kiriho njya numva bavuga ko yaba afite ibibazo, n'abamwungirije bose ukagera kuri ziriya nzego z'udukingirizo. Inzego z'udukingirizo niba ari abaminisitiri bo muri parlement, niba ari abadepite, bariya nta butegetsi bafite, ni udukingirizo, ni abagomba gukina sinema, ariko ibyemezo bifatwa n'agatsiko k'abantu batoya, ari nabo bambura abantu, biba, basenya amazu, bakora ibikorwa nk'iby'abakoroni, nk'iby'abantu baje gushyira u Rwanda mu gihe cya kolonizasiyo. Mbese abanyarwanda ni ingaruzwamuheto mu gihugu cyabo, nta bwigenge bafite, nta rw'inyagamburiro, baragijwe imbunda, barahohoterwa igihe kigeze. Biriya Damange avuga bo bari bakwiye kwikosora, ariko bahisemo inzira, njye nakunze kuvuga ko bahisemo inzira y'urupfu, kuko biriya bintu bavuga ko bashobora kuzakomeza kwica abantu ntabwo bizashoboka. Abanyarwanda bamaze kurambirwa. Damange arabivuga ati nyamuneka, ati mushake ibisubizo. Arabagira inama ati twabonye amaraso muri iki gihugu, ati amaraso atemba mu mihanda, twabonye abantu bikorera uturago bahunga, ati nyamuneka ibintu ntibihagarare. Damange imyaka afite na biriya avuga wagira ngo arahanura abantu bataye umutwe batakurikira. Damange uriya mwana bashwe kumwumva. Iyo byavugwaga n'abahutu, abantu bo muri opozisiyo, abantu ba Mushayidi bariya bose bafunze, iyo babivuga bavuga ngo abanyepolitike. Damange rero ni umugore ukiri muto utari umunyepolitike, nawe wabonye ibibazo aravuga ati muri iki gihugu twese tuzaceceka bigende gute. Ahitamo kuvuga, anavugira mu gihugu. Wumvise ko bamubwiye ngo bamushakire pasiporo, ngo Immaculée yaravuze ngo bamushakire pasiporo ngo ahunge. Undi ati se Immaculée we yahunze ko yaje hano turuka no hanze agira ngo nyimpunge. Uriya mukobwa Damange arabagira inama. Uriya mukobwa Damange ameze nka Kizito Mihigo. Urupfu rwa Kizito Mihigo urabona aho rwabagejeje. Gufunga Kizito Mihigo, kumwica, urabona aho byejeje ubutegetsi. Kujya gushimuta Rusesabagina ukamukura iyo yarari ukamuzana, bikururiye baca umugani w'umuntu yikururira ishyano, yarangiza akabonana naryo. Damange bashobora kumwica, bashobora kumufunga nk'uko babimenyereye, ariko bamenye ikizakurikira. Damange uramufunga bikagukoraho, Damange uramwica bikagukoraho. Urabona ko n'umwana we bari batwaye baramugana mu minota mikeya, baramugana. Damange aravuga ati njyewe mfite Bibiliya, intwaro yanjye ngiyi hano, ati harimo intwaro zose, ati njyewe harimo na bombe atomike, ati kandi mwebwe ntayo mugira. Urumva arimo kubacira amarenga, aravuga ati kandi Imana izaza kubareba ibaganirize. Hari n'ikindi bibagirwa, uyu muhungu Bahati bajyanye, bazi Bahati icyo bivuga mu Kinyarwanda. Bahati ni izina ry'igiswahili rivuga amahirwe, rivuga chance mu Gifaransa. Ni ukuvuga ko Imana yaduhaye umwana Kizito Mihigo, turamwiceje ubundi mwarabibonye. None Bahati nawe wari uvumbutse, nawe ari Imana yaduhaye. Bahati ni amahirwe, Bahati ni chance mu Gifaransa, nawe yaburiwe irengero.
none se urumva bariya abantu badashaka urupfu? iza kado impano zose Imana yaduhaye barazica umusubizo, barazishyira ku murongo bakazica. ariko ngewe ahubwo mfite ikintu ndimo nibaza. undi Idamange urebye ukurikije ibyo avuga ukamukurikira neza, afitiye ubutegetsi akamaro, kuko ubundi umuntu ugukebura akakubwira ati gira ucyadore ahangaha wakosheje, gira ucyadore ahangaha hari ikosa, uwo muntu nta kundi wamunganya, ahubwo bari nk'inshuti. ubundi ari nk'abantu batekereza neza, uwo muntu nta kindi wamunganya. sinzi impamvu abategetsi ubona wowe binangira kugeza n'ubu ugasanga nta n'uwavuze, kandi ibintu babwira ari byo, babwira ibintu byo gusenyera abantu, babwira ibintu byo kunyereza abantu, kandi ibintu biriho, hakabura n'umwe uvuga ati nyamara uriya mudamu ibintu aravuga nibyo. ubundi niyo mpamvu navuga ni ubutegetsi ahubwo bwagombye kumwegera bukavuga buti uri umuntu w'indashyikirwa kubera ko utinyuka kutubwira ibitagenda. wowe si kubibona yose? Njyewe uko mbibona, umuntu Idamange namunganya inka, niko navuga ko bari abantu nyine bashyira inka, mbona baziha agaciro karuta k'abantu. Idamange ni umuntu wari ukwiye guhabwa inka agashimirwa, umwana w'umucikacumu uvuze ati njyewe ndavugira abanyarwanda, nibiba ngombwa ko banyica banyice, nibashaka kumfunga akabereka amaboko ati dore amaboko yanjye ngaya, ni mushesha amapingu, umuti wenda hari amapingu arambera. uriya mwana n'Imana imuvugiramo. Abanyarwanda kandi banze kumva Imana. Bikira Mariya yaje Kibeho aratuburira muri 81, umwana Kizito Mihigo avuka Kibeho, baramwica ejo bundi. bariya abantu bari i Kigali wagira ngo urupfu nirwo bashaka kandi bazarubona. barabona ngo bafite imbunda, bafite utuntu tw'imbunda, bafite abana b'abasirikare bari aho, bo bakeka ko biriya bintu bihinduka zeru mu gihe gito cyane. Idamange arabagira inama zimeze nk'izo Victoire Ingabire yabagiriye, zimeze nk'izo Ntaganda yabagiriye. Umugabo witwa Mushayidi wahunze mu mwaka wa 2000 yari umuyoboke wa FPR, Mushayidi Deogratias ufunze ubu ngubu, yahunze mu mwaka wa 2000. yahunze kubera iki? we n'umunyarwanda wundi wahoze ari umudepite witwa Mpayimana Izayi w'umutwa, bigeze gushyiraho akanyamakuru kitwa Air de Liberté. ako kanyamakuru kirwaga kandika ibintu ngo impinduramatwara, baburira inkotanyi, bazigira inama. uretse n'ibyo, inkotanyi ntabwo zigeze zibumva, ahubwo zabamereye nabi, barahunga. badusanze hano mu buhungiro. Mushayidi nagiye kumwakira, yari muri centre ya Croix Rouge mu mwaka wa 2000 akimara kugira inama. we na Bankubito Jean Claude na Muhayimana Jazo, muramu wa ntuza mukuru wa Ben Rutabana, akaba muramu wa Rwigara. abo bantu bahunze mu mwaka wa 2000, hashize imyaka 20, kandi bahunze bamaze kugira inama inkotanyi, aho kugira ngo bazumve barabica. nako bica Sieri Kabera wari conseiller, yari umujyanama wa perezida Bizimungu. noneho abo bahungu b'abatutsi nabo barahunga b'abacikacumu. urumva ko ikibazo cy'abacikacumu cyatangiye kera. Nge ndababwira ko natangiye kukivuga muri 1996. noneho Diane Rwigara ejo bundi yanditse nawe ngo ritangazo cyo kumushyigikira, mvuga ni Diane Rwigara ibyo avuga ko abacikacumu bameze nabi batangiye kera. Ngewe ntangira kwandika ko abacikacumu bashiye ku icumu bicwa n'inkotanyi, nabyanditse Diane Rwigara afite imyaka 14. icyo gihe yari umwana uri mu rugo, atari wamenya rwose ibintu aho bigana. ariko urabona ko ejo bundi muri 2019 tariki ya 17 z'ukwa karindwi 15 z'ukwa karindwi yaranditse nawe atabariza abacikacumu. nyuma yaho abacikacumu 28 nabo barandika batamushyigikiye, ariko nabo bavuga bati nyamuneka mukwiye kureba ibi bintu. ejo bundi muri uyu mwaka ushize tariki ya 17 z'ukwezi kwa karindwi z'ukwezi kwa 8 nako mu mwaka wa 2020 abacikacumu 37 barimo umugore Rusesabagina banditse ibarwa naho yo gutabariza abacikacumu, bayohereza ahantu henshi cyane. natwe twabonyemo ikopi, natwe batugeneye inyandiko kuri iyo barwa yabo. ari nacyo gituma ubona bongeye kudutuma kugira ngo bashyikire Madame Idamange. nagira ngo nibutse yuko ugakora gutaruka iyo barwa yanditswe n'abantu bageze kuri bangahe yose. uravuga iyihe? iyi ejo bundi bashyikira abacikacumu, bashyikira Idamange. iyi ngiyi yo gushyikira Idamange navuze ko ari umubare w'abantu benshi. abantu benshi ni abarenze 1, 2, 3, 4, 5.
abantu rero basabye ibi ngibi ntabwo bambwiye uko bateranye bakora inama, njye bangejejeho ibarwa yabo barambwira ati turangiye ngo idutangire kubera ko tudashobora kuyisinya, ntidushaka kugaragara kubera ko ubushize iyo twasinye twagize ingorane. Noneho rero umubare wabo ntabwo nkuzi ariko nzi ko ari benshi kuko ni ibintu byamaze, urabona ku Idamanga bamwatera nabo bagombye kuvugana hagati yabo, bamara nk'iminsi nk'itanu itandatu babiganiraho. Noneho barangije bahitamo ko ari njyewe batuma, nk'uko nari nsanzwe mbavugira. Hari itangazo numero 70 zo muri 2003, itangazo numero 120. Nanone igihe icyo gihe bari bamaze iminsi bateye grenade ku ntuza muri ya minsi yo kwibuka yo mu kwezi kwa 4. Aba makinamico Inkotanyi zikunda kuyakora yo gutera abantu ubwoba, yo kugira ngo bongere jenoside bongere bayirishe. Yahindutse rwose ikiyiko barisha. Idamange ko bivuga nibyo niko bimeze, uretse ko ukuri nyine kuraryana. Abakumva bariyemeje kwiberaho mu kinyoma, bariyemeje kubaho muri ibintu kimeze nka sinema, nabo barajya. Wabonye ko no muri inkiko za Gacaca, mu nkiko hose n'ahangaha no mu mahanga, buri teka bashaka abantu baza kubeshyira abandi. Isinema rero barayimenyereye. Ndibuka ko rimwe nigeze kujya mu rukiko muri Amerika, muri Minnesota, umucamanza akambaza ati se wowe ubona bariya abantu bari bagaragaye abantu 6 baje kubeshyira umuntu batanamuzi. Umuntu ati twariganye, undi ati njye namutaha ibukwe, kandi uwo muntu yarongoreye hanze, ntabwo yarongoreye Butare, ariko bamuhimbira ibintu bakavuga ati twari kumwe twari. Ibi bintu bya sinema ibyo gufata umuntu ukamukinisha muri sinema, muri filime nyinshi, abantu benshi bakunda gukoreshwa ni abantu bamenyera, bakamubwira bati giye gushinja runaka, ajya gushinja runaka. None se umuntu yashinja abantu bose arabazi, keretse warabikozeho ubushakashatsi. Kandi abaturage bafata bajyana muri ibi bintu. None se urabona nka Idamange, umugabo we bagiye kumuzana, barumva biriya se Idamange avuga n'indi utabizi. Abanyarwanda barabivuga, abantu bo muri Banyahe barabivuga, byo gusenyera abantu, iby'igifaransa byaravuzwe, abantu barareba barihanagura, ururimi ruratakara, ireme ry'uburezi riratakara. Ibyo byose ni ingaruka zigaragara. Ku buryo rero bariya abantu barimo kugaba igitero kuri Idamange ni abakozi bakoreshwa muri sinema. Iriya ni sinema barimo gukora. Idamange ibyo avuga barabizi, ariko niko bakuri badashaka kumva. Nyamara Idamange bafite akamaro. Icyo bazamukoraho bamufunga, bamwica, biriya byo kumushimutira abana, byose bizagaruka bibakoreho, no kongera ibinyoro mu bibembe. Inkotanyi zifite amakosa atagira uko angana, gukomeza kongeraho ikindi kintu nta gatonyanga kangana urwara. Bazabahagurukane. Yozefu, reka twanzure. Wabwira iki wakwanzura? Wenda hari ubutumwa uha leta y'u Rwanda n'ubutumwa Idamange, izo mpande zombi wazibwira iki Yozefu wanzura? Ugize neza kumbaza icyo kibazo. Idamange we mukomeye amashyi, ni intwari pe, ni intwari. Akora ibintu byatunaniye, akora ibintu tuvuga twebwe tukabivuga turi hanze. Ni intwari we, nakomeze nk'uko avuga ati ibi bintu ndumva ari Imana, umutima nama we wabimusabye. Ubundi buri munyarwanda wese yagombye kwitwara nka Idamange, ariko kubera ko abantu bose badafite ubutwari busa bungana, Idamange ni intwari. Ejo bundi icyo bamukoraho cyose, abanyarwanda bari kumwe nawe nk'uko bivuga, no muri abo bategetsi, abasirikare, abapolisi, bose bashyikiye Idamange. Ngenda bibabwira kubera ko hari abo tuvugana bamwe muri abo ngabo bavuga bati uriya mwana ibyo avuga nibyo. Dufite abayobozi bameze nk'abasazi batwaye ikimodoka kitagira feri, bakakomeza bakica, bakahotora, bakanyereza, nta soni bagira. Ati nyamara uriya mwana yarimo kubakebura, kandi yungaga mu y'abandi bavuze. Yungaga Mushayidi yabivuze hashize imyaka 20, ahunga mu mwaka wa 2010, we na Nkubito Jean Claude na Muhayimana Shazo n'abana b'abatutsi bahagurutse bagahunga. Bari bamaze iminsi bavuga mu binyamakuru, bari bakoze ikinyamakuru cyitwa Imboni, nabo bavuga nk'ibyo Idamange avuga, ababwira ati Inkotanyi nimukora attention muhagarara. Ubwo rero Idamange n'abandi bose bavuga nka Idamange, ba Victoire Ingabire, ba Mushayidi, ba Mutaganda, nako ba Ntaganda Bernard, n'abariya bose baba mwene data bahunze bakabavugira hanze, ba Jean Paul Ntagara, ba Nahimana Thomas. Abo bantu bose nibakomeze bamagana ikibi, kuko ni ngombwa ikibi tugomba kucyamagana. Inama rero nagira abategetsi b'u Rwanda, bayobozi b'u Rwanda, nimuve mu nzira y'urupfu.
murakeka ngo mufite utubunda, mufite utumodoka, mufite twa helikopteri, mufite twa kajugujugu, utwo tuntu ntacyo dushobora kubamarira abaturage bahagurutse. Abaturage bahagurutse bameze nk'uruzi. Mwigeze mubona umuntu ajya mu ruzi se ruramutwara? Ntabwo ushobora kuba ngo uraruhagarika ngo uhagarare mu ruzi utege amaboko. Ingabo zanyu uko zingana kose niyo zaba ari 500,000 ntabwo zishobora guhagarara imbere y'abaturage. Abaturage nibo bafite imbaraga, ntabwo bakeneye kugira imbunda mu maboko yabo. Abaturage iyo barambiwe baba barambiwe. Mwarabibonye muri Sudani, abantu bagiye mu muhanda barabarasa, abapolisi birabananira, abasirikare birabananira. Ubuse ntabwo babonye ko perezida waho ari muri gereza afunze? Ben Ali wo muri Tunisia niko byagenze. Abaturage iyo bahagurutse biba byajyana. Idamange arimo kubabwira ati mushakire ibisubizo ibibazo bihari, abaturage umutima wabo utarabura ngo ushwanyuke. Arabagira inama, ariko kubera ko amatwi ari mu rupfu atumva, bariya abayobozi b'inkotanyi bose ni abantu mu gihe gito bashobora kujya gutya bakabona bari mu kaga gakomeye, bakuramo nabo urupfu kuko bamenyereye kwica. Bo bahora bica buri gihe, bakavuga ngo barica kubera ko bafite abo batuma, ariko umunsi abaturage bazabahagurukana ibyo kuvuga ngo bazisha se bangana, ahubwo nibo bazapfa. Abari abayobozi bashaka gukosora ibintu babikosora hakiri kare. Idamange bakamutega amatwi bagakosora ibyo bakosora, byabibananiye ubutegetsi bakabusezeraho. Ejo bundi nabasabiye ubuhungiro mu Bwongereza. Mu Bwongereza hari ahantu bashyira abicanyi n'abishe ndadaye niho baba. Donc nabasabiye ubuhungiro da bumva badashoboye kumvikana n'abanyarwanda ngo bicare nabo bajya imbere y'inkiko basubiza ibibazo by'ubwicanyi bakoze, ubujura bakoze, amazu bashenye n'ibindi byose by'amakosa bakora. Bashobora kuba bahunze bakazaba bakurikiranwa bitonze, cyangwa abanyarwanda bakazabagira imbabazi. Abanyarwanda ibyo ari byose nibo bategetse, abandi biriya bakora ni ubujura. Ubutegetsi babwibye ku munwa w'imbunda, none bananiwe no gukora ibyo bavuga, n'ibyo babeshye birabananira. Ngi inama nabagira nuko batega amatwi Idamange, bagatega amatwi bari abanyamakuru bose bagenda babwira abaturage, bararira, abaturage barataka. Niba atabikora rero ngo bafite ngo umuntu bohereza akajya kwica, akajya gufata abantu akabajyana kwa Gacinya, bakabakorera ibyamfura mbi, ngurira mwana wagarutse arira adashobora kuvuga, ntawe uzi ibyo bamukoreye. Banibagiwe ko hari amategeko arengera umwana. Abana bafite uburenganzira bwinshi buruta n'ubw'abantu bakuru, ariko icyo bibagirwa ni kimwe. Biranabototera Matata. Suzi ko Bokasa ajya kuva uribuka ko bavuze ko bamuhoye abana yari yahohoteye. None se ukeka ko kiriya kibazo cy'umwana wa Idamange batwaye cyo baragikira? Kandi kiza kiyongera ku cya Rusesabagina, kiyongera ku ishimutwa rya ba Karisi Sankara bose, nako ba Karisi ntuza Sankara, Nsabimana Karisi ariya Sankara, abo bose barabivuze. Erega uriya mwana waburi birengera uriya Bahati mu mivugo ye nawe yavugaga ibintu bimwe byenda gusa n'ibyo Kizito Mihigo yavuze, ariko akabivuga mu gisigo. Hari undi musizi witwa Habyarimana Thomas nawe wari wariyise Sankara. Habyarimana Thomas Sankara we n'umusirikare wa FPR. Uwo muntu nawe yahunze nawe amaze gukora imivugo. Hari nk'umuvugo yitwa ngo Mbagayirende, ni umuvugo mwiza cyane, wenda tuzawukora ikindi kiganiro. Ibyo biriya Idamange yavuga, uwo musirikare witwa Habyarimana Thomas yabivuze mu gisigo, arimo kugaya inkotanyi, avuga ati narwaniye abantu bameze nk'amabandi, ubusore bwanjye bwose ndabukora, none turangije tugeze mu gihugu imbere birananirana, arahunga. Kandi uretse urumva ntabwo ari Idamange ugaya ubutegetsi bwonyine, abantu bose bakoranye na buriya butegetsi barabugaya, n'abazungu babushyikiye barabugaya, abantu bose barabugaya. Ngiye birambabaza kubona ufata abayobozi bafite amatwi abiri, Imana yaduhaye amatwi abiri kugira ngo twumve, bakaba batari bashobora kumva ibyo babwirwa, kandi ngo amatwi ari mu rupfu ntabwo yumva. Ndabona ubwo nyine nicyo bategereje. Yozefu, reka turekeraho rero, urakoze. Ubwo niwongera kuba andi makuru yerekeranye na Idamange, kuko nk'iby'uwo mwana aho bamujyanye, ntumva abantu bakeneye kumenya ibyo bamukoreye. Urakoze rero Yozefu Matata, wirirwe.